reka twakira abantu ariko mu muco nyarwanda ubundi duhera Ladies first. Jako binyakirira aba bantu ari kuhereye kuri hagati nyine kujya gatwakire bagenzi. Muraho neza. Muraho neza. Turabakiriye muri the play show ubundi kwivuga byo ndabizi ko mukorana nk'intore sinavuga ngo mwivuge. Inganzongari Inganzongari ni inyamamare muri rusange cyangwa muri bake. Turabakiriye rero uri uyu munsi Inganzongari tugiye gutaramana nabo iminota mike usibye ko nyine ibihe ntabwo ari uko biba bimeze ariko Inganzongari amakuru yanyu ni meza turabona mukeye rwose haba ku maso ndetse no ku myambaro hanyuma uyu munsi Inganzongari mudufitiye iki tufite urubyisho iminsi mikeya hari indirimbo twatumaze iminsi dusohoye yitwa Rwanda rwatubyaye n'urwo ruhisho urugo twaruzanye bimwe mu bintu biri gutuma nge njya kure cyane muri mu nganzo ngari cyangwa se mu itsinda ryanyu n'insanzwe nzi mwabyinaga ariko subi igitekerezo cyavuye kuba mwatekereza ngo uyu munsi tujye kwinjira muri muzika noneho abakunzi batuzi tubyina turirimba indirimbo z'abandi babone n'uru twaje n'inganzo tuniririmbiri zacu ntayoberana nibo bantu twari tuzi baza indirimbo banabyinye inganzo ngari mwo inganyamamari mwe mwagize igitekerezo Indirimbo turazihorana ariko ntabwo twigeze tuzishyira hanze rero burya buri nkoni iri gihe nuko iki gihe twategereje ko ari bwo twashyira hanze indirimbo zacu nicyo gihe nta kibazo ni byiza biracyaza kandi biri imbere iyo murebye murabona icyo nakwita isoko ry'umuziki nyarwanda muri buri shobore iryo kubyina ryo murarifite ngira ngo mwagiye muri mu bintu bitandukanye bijyanye no kubyina n'ubundi ahantu hatandukanye mu bihugu byo hanze atari mu Rwanda gusa no mu makwe aba bamenyereye uyu munsi ni mudakoresha indirimbo ya masamba mu bukwe murabona bizacamo mukabyina izanyu gusa ariko burya turazikoresha ahubwo nuko tutari twakazishyize ku mugaragaro tukajyaho indirimbo imaze igihe kinini tuyikoresha n'ubundi ariko ari yacu ni ukuvuga ngo ubu nuko dushaka kuzishyira ku mugaragaro abanyarwanda bakazumva igihe bashakiye kuzumva ariko twari tuzisangamo si ukuvuga ko ibihangano bidahari birahari byinshi turacyabahishiye agaseke karasendere karacyuzuye ariko gapfundikiye bapfundiye bavanamo kabisa reka twigendere ku mama uri hano iruhande rwanjye mama wowe ikintu cyo kubyina kimaze imyaka kingana gute maze imyaka myinshi cyane ndi umuhanzi nyarwanda ndi umuhanzikazi nyarwanda nkunda umuco nyarwanda ndirimba mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo nkunda umuco kandi ndirimba mu mutwe yego ni ukuvuga ngo maze igihe kinini ntabwo natinya kuvuga ko ari imyaka nka 16 gukora ibi bintu nkora ibi bintu iriya ndirimbo yanyu mwasohoye mu kanya turaza kwereka abakunzi b'inganzo ngari ariko si iriya ndirimbo mwasohoye nawe uririmbamo dukorezemo gatoya nk'amasegonda nk'atanu twumve Rwanda rwatubyaye Nyenge twegayeho Ishema ryawe ririnyuka Rwanda rw'intwaro y'ubukombe Ibyo kuri rwose ziruharanira kandi zirurwanira ngo umuco wacu udatezuka Rwanda rwatubyaye Yeah.
ariko turongera tubatumira undi munsi wende reka bibariza kantu kanyuma dusoza kuko umwanya wirukanka inganzo ngari tubitegemo iki mu minsi za cyangwa se igihangano cyanyu baragikora abanyarwanda ko nabivuze ntangira dufite indirimbo nyinshi twatangiye gushyira hanze kandi z'umwimerere z'uburyohe zifite ireme amya ko zizashimisha abanyarwanda bakunzi bacu abakunzi b'umuco abakunzi ba gakondo bose turi kumwe muri iyi minsi twafitiye byinshi byiza byo gusohora bitandukanye n'ibyo barasanzwe batuze indirimbo umuntu yashaka mu Rwanda yaboneka kuri platform zitandukanye cyangwa se za mbuga nkoranyambaga abantu basanzwe bakora imiziki yego mbayisanga he dufite urubuga rwa YouTube Ganzo Ngari dufite Instagram, dufite Facebook, dufite Twitter. Hose ni Inganzo Ngari. Hose ni Inganzo Ngari. Kabisa. Reka mbashimire umwanya wanyu. Rwanda rwatubyaye. Rwanda rwatubyaye nyabuna mujye munyarukiye kuri izo mbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube mu downloading mu subscribing byose buni mukurikire umuco kuko bajya bavuga ngo nta gakondo nta bibutse ko official sponsor wacu uno munsi ari Qualize na Monaco Cafe aho ngaho gufitiye energy drinks zitandukanye ndetse ukaba ugasanga bafitiye n'ibyo kunywa inganzo ngari niba mujya mumanura gatobe muri weekend iki cyo kunywa mu kitabire niba umuntu atanywa agasembuye mu guhe bimwe bitera imbaraga bya Qualize mushobora kunyarukira Monaco Cafe hano muri T2000 kakagura amafaranga 2200 naga amafaranga menshi ibyishimo bikaza reka mbashimire cyane twebwe ari The Pleasure kuri BTN TV twebwe turi kumwe nta gindi utsimana kidutije ubuzima Blaise Jacobin ndetse na DJ Colombe René Blaise